Mugore mwiza, zanira igikapu cyanjye ngende, dore urabona amasaha arageze. Yego. Kandi nizere ko wibutse gushyiramo agasafuriya n'agafu ko kushigishamo igikoma agezeyo. Yewe, byose nabyibutse. Ndabizi, ubwo ari wowe tinda na mu gitondo wacuza igikoma. Ah, reka reka, hari umugabo wo gusiganira igikoma ngo bamucuze? Wakincuze Uri nyine. umwana se? Ibyo tubyihorere. Ngaho rero ubu ndagiye, usigare wita ku rugo neza. Yego. Abana ntibazicwe n'inzara. Ntabwo bakwicwa n'inzara, nzajya inyuma y'urugo nsorome twa dodo maze nze nituri. Nanjye ntabwo ndatinya. Uzajya Usigare amahoro. urugendo, mugabo mwiza. Ntabwo ndi buguherekeze, nsigare njya kuba kwanga imirimo yawe mu rugo. Sawa, musigare amahoro. Yego. Akazi nzagashobora n'iyi nzara ajyanye. Ariko buriya urahamagara Tayiga. Tayiga n'ubundi niwe nemera, kanze nkwereke. Allo, amakuru? Cya kigabo cyagiye, wabangutse ko ari wowe nemera. Ubundi waje. Ii, yagiye hashize nk'amasaha 5 agiye, sinzi. Iyizire, n'ubundi ni wowe nemera. Ye. Ii. Arega ngwino, ngwino, cyagiye cya kigabo, ntacyo cyagiye. Tebuka, banguka. Sawa. Tayiga araje. Yewe yewe, naje, ni Tayiga, ni Tayiga sha, ni Tayiga wa gikobwa. Uraho neza? Yewe cyane. Yego. Nawe ngukumbuye sha. Nanjye ni uko. Niko. Uzi ko twambaye n'ibisa? Ibyo bikundanye birajana. Wahora n'iki? Burya se Uryambaye n'iyi ngofero. Birasa Uzi ko isa byose. n'imyenda. Nawe wabaye cyiza rwose. Wambonye? Tayiga yaraje. Uri kumva nagusoma we? Ntabwo yo. Tayiga, Tayiga wanje disi. Nawe cya kintu cyagiye kera. Yagiye. Simbona Tayiga wanje we. Kitubangamiye umwana. Kiriya kintu. Aratubangamiye cyane. Ibyo bintu byose tujya dukora se? Ntabyo azi. N'igihe waje kunsura ntabwo abimenyaga. Nawe uzi kubikora. Araka ni wowe wanje Tayiga. Yabikize ngo cyarakwemeje. Ibikundanye birajana. Tugire gahunda, tugire gahunda. Uzi ukuntu nari gukumbuye? Ongera umuhobere, ongera umuhobere sha. Nagukumbuye. Ikisi kandi. Kabisa. Ariko ni wowe nemera. Murandebera Tayiga, Tayiga, aka kanya mvuye hano mu rugo rwanjye gisa gitangiye kunca inyuma. Ndakica ntabwo byumvikana. Nikoma wakibonye? Iki kigabo cyatumariye abagore. Dore, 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 dore. Sicyo? Sha, Dore icyo. Dore. Ibi bintu ntabwo byumvikana. Tugifata, tugifata. Cyariya sha kitagushyira. Sha, urakibona sha? Tugifate. Ndagifata. Tugifate. Ndagiwanya ni Imana yakoresha Nyagasani. Fasha tugifate. Bari mu kisha. Mubare ntabwo Bari ntabwo mu kisha. namukozeho. Ntabwo namukozeho rwose. Ntabwo namukozeho. Uyu mugore nawe arananiye. Ntabwo namukozeho. Ntabwo namukozeho rwose. Mumbabare, ntabwo namukozeho rwose. Mumbabare, ntabwo namukozeho. Yagiye isomo. Yagiye isomo. Shaka imigozi, shaka imigozi. Oya. Isomo ku buryo utazongera. Imigozi, shaka imigozi. Isomo ku buryo utazongera. Yamuha isomo. Iki kiziriko nzirikishaga. Naguha isomo. Mwambabarira koko, mwangirira impuhwe koko bana. Ubwo mwangirira impuhwe, mwangirira impuhwe. Ndaje nkwereke shaka n'ibishumanyi. Mwangirira impuhwe koko. Ndabisabye imbabazi. Ingo z'abantu zishenye. Ndabinginze, ndabinginze koko. Yewe, mwambabarira koko, mwambabarira. Ingo z'abandi Ntabwo bazimaze. nzongera. Ishumanyiza n'imyenda Ni ubwa mbere, ni ubwa mbere rwose mumbabarire. Kwagata sha. Mumbabarire we! Kwagata. Kwagata sha. Mumbabarire we! Kwagata. Kwagata sha. Kwagata sha. Mumbabarire we! Kwagata. Kwagata sha. Mumbabarire we! Kwagata. Kwagata sha. Fata amaboko sha, kutubangamira. Yego.